umuvandimwe wanje arambwira bati Bosco bamwishe dusanze ayavuye amaraso kandi dore atuye mu rugo rurimo abana n'abakozi hari abantu ariko ntago rebe gihe babivugiye babitubwiriye saa cyenda yapfuye kwa gatanu nijoro babivuga saa cyenda mu rugo rurimo umugore z'amanywa n'abavandimwe banyakwigendera Hagenimana Jean Bosco byamenyekanye ko yitabye Imana tariki ya 23 ukwezi gushize kwa Nyakanga bo bavuga ko batunguwe n'uburyo uyu Jean Bosco yapfuye bitunguranye ataranarwaye ari nabwo akinava ku kazi bakavuga ko yaramaze igihe kigera ku myaka ibiri umugore yaramutaye mu nzu akajya kwibera mu nzu yo hanze ibinemezwa n'uwari umukozi wo muri uru rugo kumva radio irasona noze telefone irasona ariko tukumva nta muntu murayita turakomanga tujya no kwidirishya turakomanga birabye biranga niho kwavuza ati rero tega duhamagaye mama keza tumubwiye ko papa nta amafaranga yigiza dusigira basanze aryamye muri position yoroshe hepfo yavuye amaraso ku buriri kandi ubona bamurundarunze neza nk'umuntu wishwe koko kuko yari yavuye amaraso gutya babanje kumugarika amaraso ajya hano gutya bamuteguye barangije kumwica bamushyira umusego mu mutwe gutya yubikamo umutwe noneho amaraso arava yuzura uburiri icyo kintu rero kikagaragaza ko ushobora kuba banamwishe koko umugabo yambwiye baraganiraga cyane ambwira ko umugabo umugore wamanye hafi imyaka ibiri batabana umugore abo managisi abanze umugabo wo mu nzu nise gute se mwapfuye iki ati simbizi iyo umugore yafashe mbona arasohotse aragiye imyenda yaragiye agenda muri anagisi hanze atari kujyewe namumereye imfura tukajya duhurira ku meza kugira ngo abantu batababara duhura ku meza abantu tukabaganiriza umugore agasohoka akagenda akajya mu managisi hanyuma abana nabo bandi bakobwa babiri basigaye bafite abakobwa batatu babiri bakajya mu cyumba na bakagahererezi bakagenda bakararana yatawe saa cyenda z'ijoro kamara n'umunsi adahari kumva ngo agiye ku Gisenyi mbega ibintu nk'ibyo ngibyo mbega yarigengaga ariko umugabo koko yasengaga akambwira ati genda ikundira abana banjye igihe umugore yari yaraje gutura muri iyi nzu yo hanze yarataye umugabo mu nzu amubwira ni Bosco biti ko umugore mutabanye neza umugore ujya kurara wenyine ibyo bintu ni ibiki bakomeza bavuga ko bananijwe n'umuryango wari umufasha wa nyakwigendera Uwase Julienne kuri ubu wamaze gushyikirizwa ubushinjacyawe n'umusore wakoraga muri uru rugo nk'abakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwa nyakwigendera aho ngo banashatse kubiba abana ndetse mu gitondo cya none bakaba bari bagiye ku kiliziya kubuza padiri wa Saint Famille gusomera nyakwigendera misa nawe akabyanga ariko mwari mwamenya amakuru yuko habayemo ikibazo ariko nyagasani akora ibitangaza kuko yaje kubemerera ku isa saba z'amanywa nyuma tumusomeye misa muri Saint Famille nk'uko byari byakorewe umukuru uvuga ko yabategereje ko abashyingura se bamubwira ngo ntuzafate umurambo wa so nyoko ataraza ntuzafate umusaraba we ngo uherekeze so nyoko ngo atarafungurwa umwana wese cyangwa kumunza biza mu mutwe umwana yitata umutwe umwana yanze kuryama ngo akicire yicaye arira yabuze amahoro kurya yagiye bitubwira ubwo toroma ariko baramukasubira ejo bari batwibye n'abana babajyanye babagarurira mu nzira bari babibye reba abantu tumaze icyumweru n'iminsi turi hano tutahava ariko bagatumaho ngo twishyingure umuntu wacu ari umugore uri muri gereza ubyo ubituma hari abaje gushyingura bo ku ruhande rw'umugore nta n'umwe tumaze n'inama eshatu nta n'umwe mu nama twagiye kwishyura irimbi twishyura nabo bakarabira mu gihe cyo gutaha umugore sinzi umuntu yatiye telefone muri gereza ahita ahamagara umuntu arambwira ngo umva ngo nimushyingure umugabo wanjye ngo ntaraza ngo umenye ko ngo tuzagenda mu manza nzabyara mu manza none tukavuga ati se ko afunzwe afungiwe ntikiramuhama ariko se ufunzwe abafunzwe ntabwo tuzigiye azazira none se umuntu azahera muri maruge paka ubuzima bw'abaturage bwarahagaze abantu barahagaze ngo se bizagenda gute tugiye kumva tuva mu gitondo ngo bakoranye hari abantu batandatu bajya Saint Famille bajya kubuza padiri ntaduhese ntaherekeze umuvandimwe ntamuhemise byo dutangaza gute se yakoraga kiliziya ntawe utamuzi yari umukirisitu pe
twasaba garibu kugira ngo ikuru ubushishozi umuntu wacu amaraso ye arenganurwe kuko turabona ko yishwe. Twagerageje gushaka kuvugana na bamwe mu bagize umuryango wa Se Julien ufungiye Mageragere kuri ubu. Bivugwa ko banakomeje kuvuna uyu muryango ku buryo uyu mubiri kugeza kuri ubu ngubu warukiri mu buruhukiro, ariko nta n'umwe wari waje guherekeza umubiri wa nyakwigendera. Benshi mu baturage bakaba bumvikanaga bavugira mu matama ko uyu mugore yagiriwe ubuntu bukomeye bwo kuba byose bibaye adahari, ngo kuko batari kwihanganira ibyo yakoreye uyu mugabo ndetse ngo byinshi yabikoreraga mu maso yabo. Tubwira amazina unatubwira icyuzi ukuzi ikintu kibazo kimeze gute? Abavandimwe njyewe nitwa Alexisingizwe nayo. Umuvandimwe wapfuye ubwo urutunguranye nitwa Hagenimana Bosco. Umuvandimwe wanjye kwa data wacu mu muryango. Hanyuma njyewe bandikiye ko yapfuye nagiye gutabara Bugesera ahantu bita Mbyo. Barambwira bati Bosco bamwishe, dusanze ayavuye amaraso kandi dore atuye mu rugo rurimo abana n'abakozi hari abantu, ariko ntago reba igihe babivugiye babitubwiriye saa cyenda yapfuye kwa gatanu nijoro. Babivuga saa cyenda mu rugo rurimo umugore z'amanywa. Ariko mbere yabwo amakuru nari mfite uko umugore yari yaraje gutura muri iyi nzu yo hanze yarataye umugabo mu nzu. Nkamubwira ni Bosco biti ko umugore mutabanye neza, umugore ujya kurara wenyine, ibyo bintu ni ibiki? Ibyo bintu ni ibiki ko umugore aguta mu nzu akajya kurara wenyine? Abavandimwe b'abakristo ngo baje kubunga arabunga, ariko umugore akamubwira ati nasabe imbabazi, nta kibazo rwose niteguye kumubaza. Basanze abahambanjirije harimo ba marume na murumuna we, basanze aryamye muri pozisiyo yoroshe hepfo yavuye amaraso ku buriri, kandi ubona bamurundarunze neza nk'umuntu wishwe koko. Kuko yari yavuye amaraso gutya, babanje kumugarika amaraso ajya hano gutya, noneho ugasanga bamuteguye barangije kumwica bamushyira umusego mu mutwe gutya, yubikamo umutwe noneho amaraso arava yuzura uburiri. Icyo kintu rero kikagaragaza ko ashobora kuba banamwishe koko. Nta bindi bikomere yari afite? Nta bindi, kandi nta ndwara yagiraga yigeze atubwira mu buzima. Njyewe nagendanaga nawe ubuzima. Ugarutse ku bimenyetso byabaye uyu munsi, kujya gufata umurambo byajemo ibibazo, kujya gusomerwa misa na bungu umuryango wagiye kubihagarika, byo bimeze bite? Barabinanizaga abantu uburyo bwa bene wabo haza bw'amafamiye. Ejo bari batwibye n'abana babajyanye babagarurira mu nzira bari babibye, ngo dukunde tubure uko dushyingura. Urumva, reba abantu tumaze icyumweru n'iminsi turi hano tutahava, ariko bagatumaho ngo twishyingure umuntu wacu ari umugore uri muri gereza ubyo ubituma. Murasaba iki rero ku rwanyu ruhande? Twasaba garibu kugira ngo ikuru ubushishozi umuntu wacu amaraso ye arenganurwe kuko turabona ko yishwe. Urakoze cyane kubona ababereye ko biba nyina wabo bavuye muri uwo mudamu ufunze bari binjiye mu bana kubashyiramo imyuka ibitekerezo bibi. Umukuru kuko bari bategereje ko bashyingura se, bamubwira ngo ntuzafate umurambo wa so nyoko ataraza, ntuzafate umusaraba we ngo uherekeze so nyoko batarafungurwa. Umwana wese cyangwa kumuza biza mu mutwe, umwana yifata umutwe, umwana yanze kuryama aho kwicara yicaye arira yabuze amahoro kugira agiye gutubwira ubwo aratoroma, ariko baramukasubira tumuhagara ubuzima. Hari abaje gushyingura bwo ku ruhande rw'umugore? Nta n'umwe. Tumaze n'inama eshatu nta n'umwe nta mu nama, ahubwo twagiye kumva twumva ngo bagiye hana noneho bakaneka se bakaneka inama cyo yagezeho bakaba bafite umutwe yabo kibavugana n'uriya mugore ufunzwe. Twagiye kumva ibyo twapanze byose tumbura barabizi, ibyo twapanze byose barabizi, dusanga badutanze ibyo tugiye gukoramo. Ariko ibi byose biri gukorwa murabona hari aho bihuriye n'urupfu rwa Bosco? Ibi ntabwo bihuriye n'urupfu rwa Bosco, ibi ni ubutabazi pe nyine. Oya, ndavuga kuba bari gutuma badashaka ko ashyingurwa, bari guserereza umuryango bigeze aha,
nta bintu bashaka guhishira byiyumviro byanjye abintu byinshi bitagaragara kandi wenda bo bashora kuba bazi umwe ugashaka yuko ibintu cyangwa kumenyekana uwo mukozi wundi wari uri hano mu rugo we bimeze bite nawe yajyanye barajyanye barafunganye noneho aho ikibazo ni ukuntu akimara gupfa bahise bapanga avuga ngo noneho ngo nta kibazo ngo yapfiye mu rugo ngo tuzashyingura ku ishuri ugatangira utubwira amazina ajyanganira ku mutego wanjye no kuba natanye ngo ubwo izina ryanjye igize ku kantu hejuru nta kibazo mvande mwafuye twakoranaga twanabanye kera cyane guhera muri twamenye muri 2002 tuje gutuje gushaka ubuzima tumenyana cyane nsengana icyo gihe tugafatira tete jeune sento ni usero nanjye turi kumwe nimugoroba turi mu kazi dusezeranaho aramuke arambwira ati nanjye uramuke ati nanjye hari umuvandimwe wanjye twitiranwa Bosco yapfushije umugore ati nanjye yagiye kukiriyo tugoro na hejo na hejo ku kazi nta kibazo nanjye hari umuntu umpamagaye aranshaka ngo hari ku wa gatanu hari ku wa gatanu nanjye aranshaka nanjye uramuke nanjye kuri umuntu uko umpamagara kuko tuzavuga ati tuzabona hejo mu kazi nta kibazo ati nanjye ngiye kukiriyo ngomba ndagiye njye mu gitondo kwa gatandatu kazi sinamubona ariko kubera ko hari abandi twakoranaga n'undi muntu undi musaza na muntu nawe iyo batwaga duhari nta kibazo yiraga gahunda mu gitondo akaza wenda saa tatu saa yine ariko akaza nta kibazo gahunda yagiyemo sinabitsindaho cyane ndavuga ntabwo arazi iyo zo saha noneho yigejeje saa munani barakazi bari bamamagariye Nyabugogo ndagenda ariko nsiga ataraza mu gihe saa munani n'igice umuntu twari dufitanye gahunda ariko mwari mwamenye amakuru yuko habayemo ikibazo ariko Nyagasani akora ibitangaza ubu tuvugana rero